Mwamuhabwa icyubahiro kubw'itariki utugejejeho y'uko kwezi kwa mbere. Mwami tugushimiye ko waduhaye gutangira umwaka neza, warakoze kutunezeza mwami mu by'iminsi mikuru, warakoze kuba mu ruhande rwacu katurinda impanuka. Mwamuhabwa icyubahiro. Mfatanyije n'umuririmbyi waririmbye ngo ineza yawe narayibonye ababisha bangose. Satani si uko yatwifurizaga ibyiza, ariko warahabaye mwami, waduhaye gutangirana ibihe byiza. None mwami sengeye n'umuvandimwe, hari byinshi bishobora kuba bimugose, hari abanzi bashobora kuba bamugose mu buryo cyangwa ubundi. Mwami ndamusabire kurengerwa nawe, mwami abone ineza yawe mu izina rya Yesu Kristo. Utubambira amahema nyagora ku ngoma, niko ijambo rye ritubwira ngo uzategekera abamarayika baturinde batugote. Mwami reka umuvandimwe mu bimugose bimuhiga abone gutabarwa nawe mwami, utabara abantu bawe data, kuko ni umugambi wawe. Urakoze ko ineza yawe tugiye kwibona uyu munsi, nubwo hari byinshi bitugose, ariko uri buturengere mu izina rya Yesu Kristo. Amen.